Hello guys, uyu mwanya mbazaniye uburyo ki wabona internet y'ubuntu ukoresheje application ndi bubereke. Iyi application baguha megabyte z'ubuntu ukoresha umunsi wose kandi nta kiguzi ku buntu. Icyo usabwa no gukurikira ino video kuva itangiye kugeza isoje maze ukabona internet. Reka dutangire bereke uburyo bikorwa. Okay guys, nk'ibisanzwe nk'uko dusanzwe tubizi uzaza muri Play Store yawe iyi cyangwa se App Store bitewe na phone ukoresha. Nangize uzayikirikaho uzategerezaho gato. Okay, hano muri search hano hasi muri search uzandikamo hano hejuru ngo ugiye gusacinga application uzakandaho wandikemo iri jambo ngiye kwereka kuri screen urahita uribona. Andikamo TRM 5 urayibona hano ngiyi yahise yizana hano hejuru. Nurangiza uzayikirikaho gutya. Okay guys, ndabizi ko muzi kwestara application uzasanga handitseho gutya, ariko uzakanda kuri install. Nurangiza nimara kwestara uzahita ukanda kuri open hano hejuru. Guys, ngira ngo urayiruzi ngiyi neza ukuntu imeze, utazibeshya ugakanda kuyitariyo ukabura internet wari wagenewe. Ngiyi TRM ukuntu imeze, ni ifoto yayo imeze gutya. Nurangiza uzaza hano kuri open. Numara gukirika kuri open uzategerezaho gato. Guys, mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo munshyigikire tuzajye dukomezanya mu bintu byinshi bitandukanye. Guys, urabona ko baguhaye kano kantu, uza hano kuri hano handitse ngo okay, uzahita ukirikaho. Nurangiza ukande kuri leta. Hano baba bari kugusaba kujoininga Telegram yabo, wowe uzabyirengagiza icyo ushaka ni internet y'ubuntu gusa. Nangiza uzakanda kuri leta. Okay, ugeze hano guys, hano niho bipfira abantu, niho mubyicira mwese mukabura icyo mwari mwagene. Hano guys, hano hambere ngira ngo urahabona, hano hambere urabona aha gutya arakubwira ngo auto select server. Hano ni ukuvuga ati icyo uzakora, urabona hari akantu gasaba guselectinga. Hano nta kindi uzakora, uzakandaho uzahita uza hano handitse hambere, aha hambere auto select server. Numara gukandaho uzahita byisetingamo. Hano guys, ntabwo uzasanga hameze utya, dore wowe ahangaha uzasanga bimeze gutya. Bino nuko nari nabisetinze, uzasanga harimo ikindi kintu kanzanyereka kizaba kirimo, zaba harimo aka gutya. Guys, hano ntabwo uzarikiramo bino ngo tugize hano hakabiri ntabwo uzarikiramo kano kantu ka icyo uzakora uzaza hano ukande kuri kano kantu kameze nka arrow kajya hasi, nangiza ugakirikeho. Guys, hano urabibona neza cyane. Uzahita uza hano muri search, hano hejuru muri search kugira ngo search network account. Hano icyo uzakora uzaza wandikemo Rwanda gutya, gutya Rwanda. Icyo uzakora uzahita uza uselecting kano kambere, kano kambere niko uzaza ugaselectinga, cyangwa se ushobora no guselectinga ushatse uri gukoresha MTN. Urabona hari za MTN Mango 4G, hano ni nyinshi ukoresha rwose do. Hano hari Rwanda MTN network, hano hari Mango 4G. Urabona ko ni zose ni za Mango 4G. MTN uri gukoresha MTN Mango 4G naho urabona na MTN iyo uri gukoresha yose wayikoresha nta kibazo, yaba MTN cyangwa Airtel. Hano uzahita uza uselectinga kano kambere ku bakoresha Airtel, akangaka uzahita ugakandaho. Kano harimo 2025. Okay, icyo uzakora numara kugaselectinga hano guys, wikihutira gukanda hano hantu, hameze gutya. Oya, uretse kuhakandaho, icyo uzakora uzategereza internet yawe ufite kuri sim card ibanze ishireho. Nimara gushiraho nibwo uzaza hadasigayeho na kamwe, uzahita uza ugakanda hano. Okay,
numara kubisetinga neza uzahita uza kandi hano nurangiza bari gushaka connection request, nurangiza uzakanda kuri hano handitse okay, ngira ngo uraharuzi okay, wakandeho. Urabona bari kubwira ngo waiting for server, hano uzategerezaho. Guys, uzategerezaho wihanganye. Urabona bitangiye connecting, urabona connected successfully. Guys, urabona hano bari kubwira ngo connected, hano birakwereka ko bari kuguha internet yawe. Urabona hano imibare yatangiye kumanuka yibara ukuntu. Urabona hano izo bari kuguha ziri kuza zibara rwose. Hano icyo uzakora uzahita ujya ku bintu bitandukanye ushobora kujyaho. Guys, ushobora kujyaho ukareba. Guys, urabona ko byakunze. Ushatse wa playinga video ushaka uko wagenza kose. Urabona guys byose biraje. Ushatse waza hano muri search gasearchinga channel yacu. Urabona ko ari Topson Media, Topson Media. Urabona ngiyi ya mbere, katurebe ko biraza kuko tukaba twabasha no kureba video. Ukaza hano kuri view channel ukabasha guys. Urabona ko video zanjye zose zirahari. Mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo tuzajye tubana no mu zindi videos nzajya mbaha umunsi ku wundi. Ciao ciao.